ndi yiteguye ibishoka rwose, ndi ready yo kubisubiza nta kibazo habe na gitoya mfite. Ejo waravugaga ngo hari ibyo utari buvuge, uyu munsi pasi turagira ngo tuganire, uganire n'abantu bawe, ubabwire urugero. Ntabwo bashaka kumva indirimbo zawe kuko barazizi, bazumva buri munsi, baranazi ndawunlodinze. Ntabwo ndi buce uruhare, ndavuga ibyanjye nandikiwe. Barashaka kumenya amabi wakorewe n'uwari umugabo. N'umugabo se? Ntabwo ari umugabo, hindura iyo mvugo. Oya, ariko n'umugabo. So? Oya, n'umugabo, reka mvuge kwa ndeka. Okay. Okay. Mu yandi magambo, abantu bati turashaka kumenya agahinda, cyangwa turashaka kumenya ukuri ku byakorewe Pasi n'uwitwa Rick. Agira indi zina yitwa nde. So ndavuga nti icyo ni bakorere, ndabibakora nkuko mubishaka. Bati waramwihutishije, turi abafana Pasi, turamukunda, we need to do something. Ariko nyine na wahari, ariko tugatega amatwi tukabyumva ibyo tutabanje kujya kumva radio aho bana byeditinze, tutazi ko ari we uhari direct. So Pasi, karame, emera rero wumve ibibazo by'abafana. Nta kibazo rwose, ndi radio gusubiza. Ntitunyure inyuma ngo ufite bimwe uhisha. Baravuga ngo ishaka gukira indwara urayirata igakira, ukaruhuka umutima. Ibi bintu wabize mu mutima imyaka ingana gutya, reka ubivuge birangire bive mu nzira. So turifuza kumenya ubundi imva n'imvano kugeza aya masaha ibintu Pasi, mbere yuko nkubaza ibibazo cyangwa ngiye kure, bibutse ko umuntu uza kunyandikira nta kibazo, nimero ya Pasi ndayifite ya mobile money, gahunda ni kama kawaida, ndahita nyigushyiriraho, ntabwo ndi mwize kwishyira no hejuru, ntabwo bikunda, ariko unyandikira ndahita ngutamo nimero. Pasi, ndashaka kugira ngo dukore introduction, twibwire Pasi ninde. Ndashaka Pasi, tubwire Pasi utaratangira umuziki. N'umunsi wa mbere winjira muri studio, cyangwa n'umuntu waguhaye motivation bwa mbere ushaka kwinjira mu muziki. Bwa mbere, Pasi ninde? Pasi, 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 wenda nyine sinzi ko ndi bwivuga amazina yombi, ariko Pasi, nakuze ndi umukobwa ukunda umuziki, kuko kuva mu wa kabiri segonderi narabyinaga. So nari mfite inzozi zo kuzaba umubyinnyi, kwanza first of all nshaka kubyina, ariko uko umuntu agenda akura nyine hazamo n'iby'umuziki. So ntangira umuziki rero, gukora umuziki 2009 ntangira. Nari mfite n'agakaye, sinzi ahantu kagiye, karanambabaje cyane kuko kari kanditsemo indirimbo nyinshi, ariko nta ndirimbo ya hip hop yari irimo. Hari harimo indirimbo zo kuririmba bisanzwe. Umuntu rero witwa Kayishunge ni na mubyara wanjye mu miryango, ibintu bya kure, and then niwe wambwiye ati ariko ko wabasha gukora hip hop, waretse tugatrayinga indirimbo imwe tukumva ukuntu bimeze. Niko rero nisanze muri studio kubera Kayishunge yandika iriya ndirimbo, niwe wayanditse 100% yose. So arandirectinga, akora gutya, aririmba gutya, bimeze gute? Wow, numva byayo ni byiza, biri ama freedom yo kuba naririmba ikintu ushaka. Nuko nahise mfata umwanzuro wo gukomeza gukora hip hop. Hari mu wihe mwaka? 2009 nari ndangije kwiga secondaire. 2009 ni uvuga ngo washyize imyaka ingahe ubu ngubu? Hashize imyaka 15 ndi muri industry. Uri muri industry? 2009 nibwo watangiye, nibwo yinjiye muri studio bwa mbere? Yego. Indirimbo ya mbere wasohoye ni Ese Nzapfa, niba ntibeshye? Ni Mbese Nzapfa niyo nasohoye bwa mbere. Ni Mbese Nzapfa niyo wasohoye bwa mbere, ihita na booming, ahita ibakasa mutwe bakasongoyeho. Yego, kuva icyo gihe. Kuva icyo gihe, nyuma yaho kubita kubitubangura. Okay, nyuma yaho rero so ndabyibuka icyo gihe twagiye kuyikorera i Butare, ariko ni nacyo gihe ba Tuff Gang bari bari kuza na Rick Rick. Ndumva ni mu gihe kimwe muri icyo gihe nabwo yari ari kuza ameze neza kabisa, ari gukora indirimbo z'aba Tuff, umva ari indirimbo nziza. Kayishunge niwe muntu wa mbere wahise ambwira, ni nawe wanampuje nawe pe ampuza nawe. Urumva na Kayishunge twari dufite gahunda yo gukora groupe nyine, kuko Kayishunge urumva yarandutaga, ari umuntu ushaka kungayidinga, kandi numva aribwo naba ndi sefu, ndi mu maboko y'umuvandimwe. So kuko ntabwo nari nzi iyo biva pe niyo bigana, nabibonaga gutyo. And then nuko rero nibwo nahuye na Rick Rick icyo gihe, tujya muri studio mfitanye gahunda na
na kayishungi yo gukorana indirimbo sinzi kata zajemo nyuma numvishe ngo hajemo kata niba ari Pacson abimbwiye niba ari ndetse no ku muntu abimbwiye ngo hajemo kata Lick abyivangamo gutya so birangira kayishungi atakirimo sinzi ukuntu byagenze nanjye nisanze kayishungi atagira ubwo njye nabwiwe ibintu ku ruhande wenda ubwo na kayishungi abwirwa ibye ku ruhande so ntangira gukora umuziki njyenyine nuko rero namenyanye na Lick Lick dukora indirimbo umunsi umwe muri FTK mu 2009 ya 2009 ndakeka niba nibuka wari ufite imyaka ingahe pasi niba atari ibanga 2009 nari mfite 19 wari ufite imyaka 19 ya wow indirimbo irakorwa ijya hanze turayibona ubu bari muraperekazi wa kasa mutwe mu gihugu ubwo ngo turumirwa turakangarana pasi babaye pasi pasi nyuma yaho ibyari inzozi zawe cyangwa ibyari gukora uwo muziki kwinjira muri studio Lick Lick niwe ari umu producer wa mbere mu gihugu yego byarangiye adakunze imiririmbire cyane ahubwo akunze n'imiterere yawe yego katubyite gutyo yeah waramukunze for real ntago nabihakana pe ariko nyuma reka mvuga akantu aho gatoya hari naje gukura iyo umuntu amaze gukura impamvu ngo bagira ikibazo pasi dufite abandi bakobwa batakunze batanakunzwe urimo kumva ahubwo bakoreshejwe ya sinzi turi kubyumvikana warakoreshejwe cyangwa wari mu rukundo na Lick Lick no icyo gihe okay ku ruhande rwe sinzi kuko Lick yambwiye amagambo menshi atandukanye uyu munsi yambwiraga ndagukunda ejo akambwira sinigeze nkukunda so ntago nari ntago nzi actually kote ye ariko njye icyo gihe nari ndi numvaga ndi mu rukundo icyo gihe that time waramukundaga ya mujya muri yagusabye urukundo urari umuha mujya muri relationship sinibu kuko byagenze hari ubanza twarasanze bimeze gutyo ntago mbyibuka aho ngaho naba mbyiye kubeshya pe okay ya ejo wasigiranyije umuntu utuma atavuga kandi ntabwo ari byiza so we need to hear from her akavuga tukamwumva noneho twe nk'abafana tukagira icyo dusaba pasi ubwo urabyaye uribarutse ya ndabyaye ndibarutse nyine boyfriend arishima umwe imfura ye simbizi buretse gato mwubwire Godfa ego for real awenda abantu bari hano reka mbanze na nongere mbasuhuze abantu banzi hano muri industry ntekereza ko ari ubwa mbere banyumvishe mvuga amagambo menshi pe ndi umuntu utajya uvuga ibintu byinshi ndi umuntu utanakunda induru actually n'induru niyo banyatatse ndaceceka mbere yo kubyara ntago ndi bugere kubyara ntavuze ibiri imbere that's it nicyo tugiye kuvuga sibyo okay ntwita ndumva naramenye ko ntwite hashize ukwezi ntwite nabwo ari ubuntu mbwiye urumva nari mfite imyaka iyo ngiyo sinari nzi wagwane imyaka 19 imyaka 2020 yego murambwiye atari ko cyane wenda sha abantu banzi baranzi no kugeza izi saha ndi wa mukobwa utagenda amajoro niko nakuze nyine ubwo niwo muco nakuriyemo and then munaranga atari ko wa mukobwa ko mbona nkureba nka unura nsanga koko ndatwite ibyabaye ntwite murabiza benshi bari bahari actually umwana ntiyamwemeye yaranyihakanye whatever umwana yamwihakanye ataravuka umwana yamwihakanye yaramaze kuvuka yamwihakanye nyimubwira ko ntwite yabyamagane ejo sorry hari abantu nabonye ari kuvuga ngo ndi kushyira ibintu hanze ngo ndi kwishyira hanze abantu banshyize hanze nta kintu ndi kuvuga hano mutazi sibyo wenda harimo ibyo batazi biri deep ariko ibyinshi hano birazwi sinzi n'umuntu washyize inkuru yanjye ko ntwite kuko nzi ko nahamagaye Lick mubwira ko ntwite
arambwira wapi njye ntabwo ibyo ngibyo wapi ahubwo beta wajya gukuramo inda amafaranga njye ndayaguha ndambwira wapi njye ntago waya ntago bishoboka ko nakuramo inda ahubwo gwino tujyane niba ushaka ko nyikuramo umfate ukuboko bayikuremo uhari nimfa aba ari wowe bazambaza donc urumva ko deja nari umuntu da simbizi abakobwa ukuntu nyine harimo abakobwa bahita bagenda bakabirangiza nta mutima mubi mu buryo bworoshye so bazi ukuntu ibintu bigenda babyita simu swapu bazi ukuntu ibintu bigenda njye ni mu gicuku ndi igicucu simbizi niba nabyita ubucucu cyangwa icyo ariko so numvaga njye atariyo solisiyo cyane wenda ko njye numvaga narakunze mba ni ibintu biri aho and then ubwo rero nyine niba ntago twahuje muri ibyo bintu akatinga communication ahita mbuloka pe ugitwite yanyitwite kabisa ahita mbuloka inkuru zose zavugwaga ntavugana nawe tuza guhurira mu kiganiro kimwe abenshi bari hano barabizi cyangwa se bamwe baranagikoresheje simbizi sinzi abantu bose bari hano ariko barakiza bari bari hasi hashize iminsi hashize imyaka na yindi uraza kukitubwira ese hari ku isango simpamya ko nk'umuntu nka Oswakim atakizi kuko ndakeka icyo gihe yari ahari so ya ni mm murambara na sara mm yakoraga mu isango icyo gihe sinibuka na ba disi udahari na ba mike na ba kabengera ntabwo nibuka niba kabengera yari arimo ntabwo mbyibuka neza ariko hari harimo mm niwe wari uri dinze na disi umwaka wari uwuhe pasi bibiri na cumi Oswakim nabaga kuri siti redi ariko isango nari nyizi ku buryo buhagije isango nibwo hari ikizi iri hoti ikorera hano ahangaha bashyize kari furi zone aribwo iri gute inyuma y'urwego opotuniti banki ibintu nk'ibyo ngibyo ya nibwo ari kiva muri tesite y'imiziki ndabyibuka ya igo yari imeze neza ifite n'abanyamakuru beza yari radiyo nziza icyo gihe nagize ubwoba pe muri kamera yanjye ubundi sinkunze kugira ubwoba ariko nagize ubwoba wagize ubwoba bw'ikipasi seriously how utagira ubwoba rero muvandi icyo gihe nari naramaze kwiyakira ni fata nk'umuntu w'indaya wahuye nayo mu kabari ugiye nko kugura wasinze nayo yasinze utazi niba yaranatwise cyangwa itaranatwise mbese unansibe unanyibagirwaho kugira ngo ujye unyandikira mesaje zimeze gutya urumva birangije ubwo iyo mesaje nyine narayimwoherereje n'ibyo nyine amagambo ye ndahamya neza ko mu bantu bose bamumenye sifite abakobwa nta muntu utazi mesaje yariki uburyo ifite uburemere iraremereye cyane uri kumva iraremereye ni ya mesaje ishobora kugutera turoma ku myaka umuntu yari afite icyo gihe nyine ukibaza bite bigenze gute ariko nyine nari naramaze kwiyakira pe urumva ibintu byose mu rugo bamba hafi baraguze ibikoresho baraguze ibintu by'umwana n'ibiki nyine baransapotinze ni nacyo kintu nshimira famiye yanjye yambaye hafi pe bishoboka and then rero ubwo naje kubyara hamagara umushuti wanjye ndamubwira ngo ubu saa saba z'ijoro ngiye kubyara no reka mbabwire akantu nibuka njya kubyara buriya igise kiraryana mwa bantu mwe niba harimo abamama hano bazi uburemere bw'igise nagendaga mama ajya akanyutse uyu munsi nagendaga mvuga ngo ariko ma hari ubwo nigeze nkunanira mama akambwira ati oya ntihari ubwo nigeze nkubera ikirara mama akambwira ati oya hariya iri urugwiro usanga atoho kabyaraye nta muntu wahagarara ahantu hatihangane dukomeze tugende tugere kwa nyirinkwaya ikintu cyambabaje iryo joro mu buzima ubanza ngira umuryango utagira uburakari
kuko ndibuka ko hari n'umuntu wo muri famiye yavuze ati ubundi waretse uwo muntu wakugize gutyo tukanamufungisha tukajya no kumurega n'iki namukomeyeho byatari yo namukomeraho byari kuba bibi uwo muntu duhita tunashwana nabagaruka kuvuga ntabwo ndi bukubwira ibintu ushaka kumvuga oswaki ndavuga ibyo nshaka kuvuga nta kibazo ntumprovoke ngo mvuge ibintu byinshi kuko mvuze ibintu byinshi hari ibintu byinshi byakwangirika mbabarira sinshaka gushyiramo famiye z'abantu hano hanyuma icyo gihe araza azana indabo aragenda ikumva ubuzima burakomeza bwanjye n'umwana nyine na famiye yanjye kumva iki ni umuntu uri ameze nka interrupteri niyo iba on kukucanye ukayizimya like umutima ni on and off uwo munsi yakumva yaramutse neza akavuga neza ejo yakumva yaramutse nabi akavuga nabi habayemo ibintu byinshi cyane ntashobora kuvuga mpora nsaba n'imana ngo imana izandinde umunwa icyo cyose nzapfe nkivuze urumva arambwira ndibuka ko icyo gihe yaravuze ngo njyewe ngo nta kintu na gito nagufasha uri kumva ngo nta kintu na gito nagufasha ngo kugira ngo ngire icyo nkufasha ngo uzave mu muziki rero buriya mwa abantu mwe uko mundeba ahangaha hari igihe umuntu aba azi umuntu njyewe ndamuzi uriya muvandimwe kurenza uko abantu mwese mumuzi hano cyangwa se abantu mwabanye nawe umuntu wagize amahirwe yo kubana nawe agatandukana nawe neza azamuke hano muri komenti avuga ati njye nabanye nawe mbana nawe umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu tubana neza uwo muntu naboneka mumuhe igikombe kuko afite umutima ukomeye urumva ndambwira sasa rero Ricky njye nawe turaziranye cyane bikomeye niba ushaka ko mva mu muziki mpa amafaranga umpe icyo nkora aba ari bwo umbwira ngo mve mu muziki kuko ntiwishyura minerivare nta kintu ukora ntaki uri kumva ibyo byose yabivugaga gutyo umva na kigozi ntayagura ntayo yaguze kandi njyewe rwose no mu buzima bwanjye cyangwa se n'iwacu niyo twaba dufite ubushobozi bungana gute mama yakuze anyigisha ko gusabiriza ari bibi icyo kintu yambwiye nunagwa mu kibazo gituma usaba uzajya ahagararamo kigabo ariko ntuzigere upfa usabiriza bikumva arangije ahita ambwira ngo ntiwanze kuvamo se ngo ndaje nkwereke ngo nzakurangiza ngo ndaje nza ngo nzarangiza ngo umuziki wawe icyo gihe ntangira nyine kugenda numva abantu bambwira bakamamagara ngo ese we ngo ni gute umuntu mwabyaranye ashobora gutinyuka kuvuga ngo bareke gukina nugera indirimbo zawe ku muziki abanyamakuru bakambwira bakaza bakambwira hakagira uza akambwira ati njye yarabimbwiye ndanamuseka nanamugira umusazi ndabwe se nyine ndamwumva ndamwikiriza yaranabishyuye harimo n'abo yishyuye uri kumva urumva icyo gihe ku buryo radiyo murabizi hari umuntu ejo bundi wanditse ngo hari ikintu ngo ariko ngo kubera iki tutajya twumva umuziki ngo wa pasi ngo ku maradiyo abakora ku maradiyo bakoze ibyo bintu ikintu kimwe nababwira ngo imana irishyura ntekereza ko buri wese azagenda abona inyishyuye sibyo ariko hari umwe wamamagaye arambwira ati mwana byagenze gutya uriya muntu yambwiye ngo sinkukine ati ngenda namutuka nakoresheje igitutsi gikomeye cyane ntabwo nakivugira hano atari ko njye sinabikora njye nawe turi abavandimwe twatangiranye uyu muziki ntabwo nabikora urumva kugeza igihe nabonye amahirwe yo gukorera indirimbo muri wasafi ari njye munyarwanda reka mvuge ngo munyarwanda wa mbere ugiye guca ako gahigo ko kugira muri wasafi ndagenda icyo gihe nanagurishije imodoka ndabyibuka nari mfite akamodoka kakavitse ndakagurisha maze kukagurisha njya gukora indirimbo mwabonye muri wasafi
abanyamakuru bayikinnye n'imbarwa aho bose nawe yagiye abanira avuga ngo ntimukine ibi abamuzi baramuzi bana harimo n'abamushinja ko rewe watangije ikintu cyo kuvuga ngo nimukine kanaka nimukine kanaka nimukine kanaka urikumva n'abantu benshi yagiye atandukanya ntabyo muzi harimo ibyo muba mutazi sinshaka kuvuga gushyiramo abandi bantu ariko hari ama groupe yagiye atandukanya yakoraga agaca ku ruhande akambwira ati wowe ukora neza ntabwo umeze nk'abariya bantuza urumva neza abantu bagatandukana so sinzi rero niba ari uko namuvuzeho n'ejo ndumva ibintu byo kumuvugaho keretse nimumbaza ikibazo pe nimumbaza ikibazo ariko riki twakomeje kubana muri ubwo buzima nyine bwa on and off ntacyo akora nta nshingano ntaki wamubwira ikintu kijyanye n'umwana ati umwana niba ukeneye ko mufasha mufata umujyane iwawe iwanyu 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 mutanaguze pampa iwanyu ntabonye mu mezi icyenda natwisemo iwanyu ntabonye iki sinshaka gushyiramo ibintu bya famiye imana imbare imfunga umunwa imana imfunga umunwa ariko mumbare mumbaze ikibazo nibwo ndibona icyo muvugaho kuko ibyo kumuvugaho ni byinshi cyane bidatuma ndengera urumva ariko ejo bundi aza ejo nakivuzeho ndumva narakivuzeho aza n'icyatumye mvuga ibi bintu byose n'ibyo maze iminsi mbona n'ibiki byananteye n'umujinya nageze igihe mbwira ariko ndambwira ariko njyewe narababaye narakomeretse kubera wowe nzi ibintu byinshi byari byinshi cyane ndabwira narakomeretse kubera wowe ariko ikintu ntazakwemerera sinzakwemerera kunkomerekereza umwana angana gutya nukenera kumukomeretsa uzamukomeretse yarakuze nawe abasha guhangana n'ibikomere sibyo kuko ndamuzi ntabwo ari umuntu mushobora kwicara ngo mura like wenda murambane nimugira n'ibyo mupfe ibintu birangire bizamo amagambo mabi cyane mabi cyane mabi cyane ejo bundi azana muhaye amahirwe yo kubonana n'umwana laki yarabivuze ariko bamuhaye amakuru atari yo bamubwiye ibindi kuko na laki icyo gihe naramubwiye n'icyo gihe zana n'amafoto niba uyashaka ndayaguha ari kumwe n'umwana we ndayaguha arahari namuhaye amahirwe akora ibintu umubyeyi atagakwiriye gukora njye nifuzaga ko like nk'umubyeyi uwo ari wese yifuza ko niba umwana ahuye n'umubyeyi we batigeze bagira amahirwe yo kubana hajemo izo relationship zitari nziza uba wumva wifuza ko nk'umubyeyi aza mwembi mukicara umwana arakuze afite imyaka 12 mumubwire mumuganirize rero impamvu utambona ni ukubera ABCD urumva kuko ntabwo inkuru yanjye ntabwo ndi umuntu utazwi ku buryo inkuru yanjye umwana nakura atazayumva aho kugira ngo ayikure ku bandi wenda banamubwire verisiyo zitari zo beta ko wamwicaza ukamubwira icyo nifuzaga ndabyibuka nari ndi kumwe na manaja turicara na manaja najya na nanjye na rinka na riki turicara najya kuvuga ikintu akancecekesha najya kuvuga ikintu akancecekesha buriya ndi umuntu utazi kuburana cyane ya ejo bundi aza bwa mbere aje gutabara medi namuhaye amahirwe yo kubonana n'umwana abantu barangayesha harimo abantu banutsa turi ikigo ryiti n'iza mbaraga nke zanyu z'abagore ntabwo umuntu yaba yaragukoze ibintu nka biriya ubwo hagati yanjye nayo harimo ibintu byinshi cyane bibi ku buryo hari n'umuvandimwe umwe we wigeze kujya gushaka umwana ku ishuri aho yiga ndamugani n'undi munsi nta muntu w'iwanyu ndigeze mbona nta muntu nkeneye ku mwana ngo ni uko amaze gukura hagati yanjye na mwene wanyu harimo ibintu byinshi cyane harimo amagambo menshi cyane ntashobora kuvuga gotfa cyakoza ninumva ndi tayari yuko ushobora kubizira niteguye kuzira icyo kintu nzayavuga pe nzayavuga nzashyira hanze kandi nyashyira hanze hazangirika ibintu byinshi nicyo kibazo
sinshaka gushyira ibintu byinshi cyane hanze reka mbanze muvugeho we wenyine na provoka nzabivuga birangije umva muhamahirwa abonana n'umwana kuko numvaga ko at least nk'umubyeyi njye ntazasigara nishinja mu buzima bwanjye mvuga ngo umwana yagize amahirwe yo guhura na se wenda rike yarabinsabye pe wambabarira nkabona umwana nti nta kibazo uzaza umurebe araza aramureba ajyana no guhaha ibyo narabivuze ati ngwino tujyane ntirekareka pasi rwose mwene gapagasi hatagira n'umbona ndi kumwe nawe mugende muhaye n'umwana wanyu njyewe ntacyo ntaho tujya ntaho ntagomba ajya inyuma icyo nakoze nabaye shoferi baragenda arashopinga yari ari kumwe n'abandi bana hanyuma baragaruka araza mu rugo arateka ngo atekere umwana sijui bigeze saa cyenda z'ijoro mbona tipe ntashaka gutaha mbwira manaja ntivayo dutahana umuntu ndamutahana ahantu yari ari kuba kibagabaga sinzi hanyuma birangije umunsi ukurikiyeho ati se wampa amahirwe nkasohokana nawe ndabwira ariko reka ndeke kuba umubyeyi mubi gito reka mbyite gito wenda wasanga yarahindutse nibura amahirwe nyamuhe n'umwana azakipinge memori nziza ku buryo abantu nibanamubwira ati we iwanyu ese urabizi ko papa wawe ari kanaka mama akaba kanaka byaravuzwe cyane ko yakwihakanye ahantu hose n'ibiki ibintu nk'ibyo birangije ndamumuha ariko mwandikisha urupapuro ndavuga ni uyu muntu usimuza umuntu umaze imyaka 12 utabona ntago uba umuzi pe nyandikira ko ntwariye umwana saa 12 nza kubona umwana wanjye hano sino nintamubona biraba ibibazo bikomeye pasi mfite ikibazo nshaka kukubaza yego Ricky yiyandikishijeho umwana we mu mirangamimerere umwana ako ariko kuki Godfa urifuza ko nkubwira ibintu byose kandi nifuzaga kubitangaza mu bundi buryo ariko nicyo cyonyine nshaka gusubiza yego kera sinzi niba nuko ariko bimeze umwana hari nyuma y'iminsi 8 ningahe ni 15 simbiza ababyibubizi babivuge ngo waba gutegetswe kujya kumwandikishwa reka nifashishe umuntu aramfasha arabidufasha kubitubwira ababye zamuka umfashe ubidusobanurira ibingibi bitwara igihe kingana iki reka nze adufashe ya icyo gihe byatwaraga igihe kingana gute 2011 naza dufashe niba wavuye mu nama akseptingi iyo mike uze udufashe ariko se abesi ndimo umunyamategeko harira ntacyo si ngombwa ntabwo ari ngombwa barabizi cyangwa se bazanabimenya hanyuma oke araje sinzi rero icyo gihe ngo byasabaga igihe kingana gutubanza ari nk'iminsi 8 umva ndamuhamagara at least nubwo ibintu byose byagenze gutya twajya kwandikisha umwana ihangane pasi reka dufashe kuri icyo cyatwaye igihe kingana kitubwire muri iriya myaka 2010 twakoreshaga sisitemu navuga ijya kuba ivanze analog na digital ariko itegeko ryavuga ko umwana atagomba kurenza iminsi 15 atanditswe nicyo byateganyaga ariko n'ubu ngubu itegeko ririho ni 15 agomba kuba yanditswe uretse ko ubu ngubu umwana yandikwa akimara kuvuka kuko kwa muganga haba hari umuntu ushinzwe irangamimerere urakoze cyane ubu byarahindutse urumva nabijijinganyaga ubwo hari iminsi 15 ndamuhamagara nta ati lisiti niba ushobora kuza tukajya kwandikisha umwana ntabwo yigeze aza pe urashaka nzakwereke se intuza ubwo urashubije wagishubije wakomeza ubwo se n'igisubizo ntigisobanutse kuko nakeneye gushaka pasiporo y'umwana kamaze kumbwira akantu gatoya urabizi ko umwana agira
aba ubunda atemerewe gusohoka mu gihugu nk'umwana ukiri mutoya adafite adasinyiweho n'ababyeyi bombi. Urumva njya gusaba pasiporo y'umwana icyo gihe. Urumva mu mpapuro ni njye nyina, kuri se hariho vide my dear, niba utari ubizi. Kumva njya gusaba pasiporo y'umwana. Umwana hanyuma mpageze urabizi bakubaza nyine impapuro n'ibiki n'ibiki. Nasanze umuntu ayara nankoroga bya hatari, arambwira ati ni gute uvuga ngo umwana si uwawe ngo ntasagira. Ntambwira se njyewe ninde utarabaye mu Rwanda muri iyi myaka ishize ku buryo atanyumvishe banyihakana kuri radiyo, muragira ngo uwo mwana mwandike ku giti cyangwa nanamubwiye nabi uwo muntu rwose niba nakiriho azanambabarire. Namubwiye nabi kubera ko numvaga kuko n'icyo gihe nahamagaye nariko ndi kuri immigration ndamubwira please at least ushobora kwandika akantu gatoya ukomfaminga ko umwana ari uwawe, then bampe pasiporo, nkeneye pasiporo y'umwana kuko nashakaga kujyana nawe. Nta byakozwe sibyo. Uwo muntu turaharira kugeza igihe yambwiye ngo yango bisaba ngo ugende ngo mu mudugudu ngo ahantu ngo utuye ngo babanze ngo basinye kutabanye n'umugabo. Numva nankoze mu bikomere cyane icyo gihe, nari nkifite n'uburakari bwinshi cyane, tunavugana nabi cyane kuri immigration kabisa, nanamusaba imbabazi rwose niba kinariho. And then ariko haza umuntu wundi ahari w'umuyobozi arambaza ati se ko harake byagenze gute. Ndambwira njyewe bari kumbaza se w'umwana, niba se w'umwana atarigeze yemera kwandikisha umwana we, niba atarigeze agira how muri kumbaza ngo nzane se w'umwana ndamukuraye ninde utazi histoire yanjye, ko nta banga ririmo, ko bitaciye ku ruhande, ko yanyihakanye, muragira ngo bigende gute. So icyo gihe bampa pasiporo y'umwana, birangira pasiporo bayimpaye. Ubwo igisubizo wakibonye mu by'ukuri. Ariko ni bya bindi bavuga ngo abagabo bakunda abana bakuze. Urakoze cyane. Tuvuye aho ngaho reka tugaruke kuri, ntabwo ndibuze kujya kure cyane, ntabwo ndibuze kwinjira mu, ntabwo ntakunjya kwinjira muri deprive. Kandi wakoze nawe cyane kubigendera kure, nibyo byiza. Ntabwo nifuza ko tuza kuganira ngo tujye muri deprive, naje kugarura mu muziki wawe Pasi. Ibi bintu wakorewe na Lick, wari wasanze muri studio nk'umuproducer wagombye gusapotinga umuziki wawe cyangwa impano yawe akayituma igeraho igera, umunyarwandakazi nk'umukobwa w'umunyarwandakazi, iyo utaza guhura na Lick tuba tureba Pasi wundi mu muziki, hari byagusubije inyuma? Hari urugendo rwawe byararuhagaritse cyangwa ntacyo byakubangamiye ku rugendo rw'umuziki wawe? Kuba gutwita kwanjye se? Yego. Shago reka rero nkubwire, gutwita kwanjye pe byaramagaritse. Ari n'umuntu wambwiye ngo ahantu wari ugeze uyu munsi wagakwiriye gusevinga kariyeri yawe, urumva, ukayikuramo ugakomeza ubuzima busanzwe nyine butari ugutwita, kuko gutwita deja nibwo hahise hazamuka icyo gihe. Nari ndi mu bakobwa baridinze my dear, nari meze neza ya. And then byasubije inyuma, ariko nyine kubera ko njye nakundaga umuziki nigeze no gushaka kuvamo pe, ariko mama na Nadia arambwira ati oya, ntago wagiye ugiye gutwita, ukora umuziki kuko ukunda, ufite izindi nzozi, ufite icyo washakaga kugeraho, so you have to go back there uririmbe. Ariko byansubije inyuma mu buryo bwose bushoboka pe. Uri kumva arantambanira agira gute? Utekereza ko ari iyihe mpamvu litiki yagusaba kureka umuziki kugira ngo yemere umwana? Bihuriye he? Ntabwo ngiye ngeze mbyo, ntabwo numvise. Ari selfish kuri level yo hejuru, uri kumva? Ari selfish. Ndi kukubwira ko buriya nta kintu rikigeza nkorera cy'ubuntu, ariko hari abakobwa benshi bakoreye ibintu by'ubuntu, nta indirimbo z'ubuntu n'ibiki byose by'ubuntu n'ibiki n'ibiki, nta ndirimbo y'ubuntu reka yankoreye atazanababeshye. Naramwishyuye, yishyuzaga girlfriend we kumukorera indirimbo, njye naramwishyuye pe, azanababwire nimumubona muzamubaze.
urikumva noneho by'akarusho sinibuka igihe umunsi umwe nari mvuye gukorera amafaranga amafaranga icyo gihe hari yari ya MTN sinibuka and then icyo gihe arambwira ati pa yangurize hari ibintu uvuga udafitiye ikimenyetso ariko niyo reality aravuga ati yangurize muri guseka ati yangurize ngo arashaka kwigurira sound card nari ngo sound card cyangwa iki ahubwo nzi neza ko yari agiye kuyaha umukobwa nawe navuga kangiyorere nta nayo yanyishyuye at the end of the day ntigeze anayanyishyura ariko Ricky naramwishyuye nta ndirimbo y'ubuntu Ricky Ricky igeza nkorera hano umuntu aranyandikiye arambwira ngo mbariza Pasi watubarije Pasi impamvu Ricky Ricky yasibye indirimbo ye yari yaririmbye acyurira Pasi yitwa ntabwo mbyicuza njyewe ku bwanjye my point of view Ricky azi ko ndi umuntu ubundi utavuga si byo azi ko umuntu wese ankora mu jisho nkatega irindi bakarikoramo ndakeka iyo ndirimbo yayisibye nyuma y'uko musubije iyo ndirimbo iyo yayisohoye yamaze hafi imyaka itatu kuri YouTube yanateguje ati ni indirimbo yerekana Pasi anacagagura amafoto murabizi mwese and then nanjye ndaza nsohora ntabwo mbyicuza imusubiza nkimara kuyisohora nibwo yafashe gahunda yo gusiba iye ntayo yasibye mbere ni uko atatekerezaga ko ntabwo yegisipekitingaga ko nshobora kureyakitinga kuko amenyereye ko ndi umuntu ari bukandagire ari buvuge ari bugire gute nkaceceka kubera ko ya utinya umuntu yakubitsemo ubwoba bitewe n'amagambo akubwira nyuma yo gusohora nuvuga ngo indirimbo umuriro wamushizeho cyangwa indirimbo wamusohoyeho niyo yatumye so niyo yatumye asibiyo yari yashyizeho nicyo ntekereza kuko kugeza isaha sinzi impamvu kuko ntayo yasibye mbere byaranasakuje cyane yanayikoze yanateguje abantu yuko ariyo gusubiza ariyo kubwira Pasi ndumva mwese mubizi ntabwo ari ibintu mpimbiye hano usohora ntabwo mbyicuza ya nanjye ndamusubiza icyo gihe nari ntangiye noneho gufata gahunda yo kuvuga oke niba umuntu ashaka ko duhangana ibaze gusaba umuntu mwabyaranye uzi ko afite ubushobozi bwo kuba yagufasha ikintu at least wanankoreye indirimbo basi nibura nkanayishyura ntabikore uri kubona ya so rero maze kubona ko ari umuntu udafite ikintu amaze yaba ari mu buzima bwanjye cyangwa ubw'umwana wanjye nibwo nahise nanjye fata umwanzuro none igihe kirageze ngo ya magambo yambwiraga nanjye noneho ntangire kuyamubwira yumva uburemere bw'ijambo icyo ari cyo orayiti mbere yuko mfata abafana cyangwa mfata abandi bantu bakabaza ibibazo reka tugaruke Pasi wakomeje guhangana ukora indirimbo ariko indirimbo zawe umuvuduko wari ufite ugisohora ese nzapfa isa nkaho yagabanutse ariko ukomeza kuba Pasi ukomeza kuba Pasi usohora indirimbo ibitaramo ukabiboneka gake gake birengaho ukora na studio ukora lebo ejo ntabwo nabashije kukubaza kuri lebo najya ngo utubwire kuri lebo yawe iriya lebo yaje ite ntabwo watubwira urugendo rwo kujya Tanzania kugiye gukora indirimbo muri Wasafi irazira feringa ntabwo mvuze ko yafurinze ariko ugerageje ubyihanganire ntabwo yafurinze ariko harimo abayibaniye barayibaniye kubera Ricky yabwiraga abantu ngo nimugapromotinge Pasi ayo ni amakuru n'ubuhamya ni uko abo bose bataza hano ngo bavuge ngo twabwiwe gutya na gutya ariko nzi ko mu mitima yanyu aho muri mubizi murabizi uri kumva icyo gihe njye ndi umuntu uharana kuko nari mfite aho nshaka kugera pe nifuzaga kugera kure muri kariyeri yanjye ari nacyo cyatumye mvuga mbonye opportunity yo kujya muri Wasafi it's a big studio bizagira icyo bimfasha njyayo nagiyeyo ngurisha imodoka pe ndayigurisha nanashatse no gufata ideni muri banki mama arambwira ati pa ntuzigere mu buzima bwawe ufata ideni muri banki hakurya wafata ideni gurisha icyo ufite kizakugarukira uri kumva nagurishije imodoka njya Wasafi nsanga jama yamaze gutegura ikibuga mbese
twabayeho duhanganye kuko yagiye anakoresha abantu benshi n'ab'abakobwa bakanuka mu ndirimbo bakagira gute. Ndi umuntu wabayeho uceceka igihe cyose pe, uceceka igihe cyose, igihe kinini cyane naracecetse. Tugaruke rero tutwihutse amvugaho nabi, twihute mbere yuko nakira abantu bakubaza ibibazo. Reka twihute utujye kuri ntuza kuri studio. Rero urakomeje urahanganye ufata decision yo gukora rebu. Waje kwakira nk'abahanzi batandukanye barimo Vanessa baza kugenda. Okay, ni ukuvuga ko wari ufite umuziki muri wowe, umuziki wo gutemberamo kugera nawe ukora rebo. Iriya rebo kiri ikintu tubwira kuri iriya rebo n'abantu banyizemo. Ndavugaho ibintu bikeye. Naganiriye nzi ibyaberaga mu mastudio pe, ntabwo ngiye kubabeshya, nzi ibyabereye mu mastudio. Ndakeka umutipe ejo wari uhari witwa Legend ahari yarabivuze, sibyo? Yavuzeho, yarabivuze, yavuzeho amagambo. Oya, ibyo yavuze nazo twari tubizeraga, buriya ibyo ntashobora kuvuga. Turakubaha, ngiye nkufata nko muri Legend, uri umumama, urumva. We do respect you. Ntabwo nge najya muri biriya bintu tugiye details by details. Kiriya gihe industry twari tuyirimo, ibishobizo twari tuyirimo twari duhari. Urumva, ziriya buriya uribuka muza za quelque part bagize ifungura za demiruzera kwa Rubangura. Was there, so twari duhari. Ntabwo twajya muri details ngo tuze tujye muri studio. Rumors zavuzwe kiriya gihe barandikaga, ntabwo ribu yari yakaje ngo banatinyemo. Barandikaga ntabwo tuza gusubira inyuma ibyavuzwe muri studio, biriya bya ukuntu baguterinda muri studio. Ngo ngo there, nta cyo biza kutumarira ahangaha. Icyo dushaka, turashaka kugira ngo tumenye urugendo noneho unavuge unabohoke, ariko ntabwo tuza muri details z'ibyanditswe. Handitswe byinshi pasi, handitswe byinshi, bagushinjije abandi bantu, ni byinshi cyane, ntabwo tuza kujyayo. Rero reka twigarukire kuri studio gatoya, kugira ngo nze gutanga n'abandi baduba hano, bashobora kutugira inama. Reka ushobora no kugira inama, ariko nibutse ba bantu mwari mwambwiye ko mwifuza Pasi ngo agaruke Pasi ku ndirimbo, murabizi. Ariko se Pasi ndi kubabwira muramwibuka cyangwa murumva ngo Pasi tu abana bato ntimuzi Pasi? Abantu mutangiye kumva umuziki ejo bundi mwavutse 2005, icyo gihe mwari mugiti nkonda Pasi yabaye Pasi nzapfa. Hari ifite indirimbo nyinshi, hari indirimbo nonaho yasohoye nshyashya, iyi ndirimbo ni nakasamutwe Pasi n'ikindi kindi. Hari indirimbo yise Birakureba, ni indirimbo yasohoye ejo bundi, hashize nk'iminsi ibiri. Mugende muyirebe kuri YouTube channel ya Pasi, Oda Pasi, mugende muyirebeho. Hanyuma noneho tuvuyeyo, reka mbabwize ukuri Pasi, ndashaka kukubaza ibi bintu byose n'ubu burakari. Nyuma ejo twabivuzeho, ahangaha hari indirimbo mwakoze uri kumwe na Knowless, urukumva Knowless na Cindy. Ni Cindy ninde? Cindy. Sini. Wait a second. Ahangaha ikigaragara cyangwa uko bimeze tuvugana, mwambwiye ko iyi ndirimbo ni Lick Lick wayikoze, ariko mu kuyikora niwe mwaririmbaga. Nyuma yaje no gufoundinga out ko ari mwaririmbaga. Sinzi umuntu ninde muntu wabimubwiye. Ni Kamishi ninde? Yeah, I ahita amubwira ati wacyohewe, urakora indirimbo bari kugushumika. Pasi, ndashaka kukubaza, don't you think ahangaha wari ugitwite? Hari rya nshobora kubaho ngaho nari ntaratwita. Mwari kumwe mugikundana? Ariko waramaze kumenya ko ntashobotse? Ya, kuko niba ushobora guhamagara umuntu akakwita bitch, akagira gute sometimes akakubloka, akagira gute, burya amagambo umuntu akubwira ahita akwereka nyine uwo ari we. Ahangaha muhitamo mukatira. Don't you think ko ibi ngibi bishobora kuba byaragushyize mu byarabaye intandaro y'uko agomba gukatira completely ko mwari mwamushumitse? Kuko ahangaha urumva ntabwo mwanyuze iruhande. Niba yaraje kubimenya amaze gukora indirimbo yamaze gusohoka, ntabwo utekereza ko mwamurakaje cyangwa wamurakaje bikaba ngombwa ko akugendera kure cyangwa ntibikunda? Iyi ndirimbo ntiyaba yarigeze muhari. Wenda wasanga ariyo mpamvu yanyishyuye mu ndirimbo ya Pacson nari naririmbyemo akankuramo. Birashoboka ko ari cyo nawe yanyituye. Indirimbo ya Pacson yayigukuye? Ya, amakorabo Pacson yakoraga, ndumva iri mu makorabo. Ahuriza nk'abantu benshi, yari ifite amakorabo menshi. Yahuriza abantu benshi, ndumva ari Ben wari wayiririmbyemo, aho ari chorus. Ubanza ari yo nzika hari cyangwa se izindi. Ntabwo mbizi, simbizi mu by'ukuri. Anyway, reka dukomeze. So n'urugendo rurerure, n'urugendo rwa Pasi kuva mu 2009 kugera 2024, urumva n'imyaka myinshi arimo kwihirika kugeza n'uyu munsi agasohora indirimbo. Yahuye n'ibyo bigeragezo, ariko by'umwihariko producer Lick Lick
mbabazi siyo zina rya ni click ati aha ntabwo wambaniye ahanga ntabwo ngiye kuzura kaboze ariko ni tuza gusubira inyuma ntabwo amakuru avuga ko ntabwo ngiye ngiye ntabwo nta kibazo bitanye na click ariko ugiye kureba ntabwo ngo ibintu byabaye kuri wowe wenyine oke wowe yagutenda ariko bivuga ko afite abana bane mu mujyi wa Kigali abyaranye n'abamuganye muri studio ibyo ngiye tubyihorera ibyo tubyore nanjye izo nkuru nzazumvisheho gusa byaba byiza abo bana bose bamenyanye bagahura mu minsi yashize twavuze kuri iyi story nkubaza igihe yari acceptance yari afite umwana we mu bana be ndavuga wawe ko bavuga ko Pasi Alecric yanze umwana we amasaha nkabona Pasi umwana yamaze kugera muri Amerika Pasi yabageze muri Amerika of course nk'umuhanzi nawe nzi ko umwana azanye na mama we nkubajije urambwira ati umwana wanjye ndi kumwe na hano mu mujyi wa Kigali ntaho yagiye urabyibuka ko nabikoje mu minsi yashize safe lantaso ibyo gihe tugarukiyeho gatoya Pasi twigarukiye mu muziki tube tuvuye urugendo rwa ni baby daddy niko babyitara Okay abantu muri kunyandikira reka mwandikire pasi abashaka kumutamo kama ni kawa ninga gahunda ni iyo ngiyo niko bimeze uko byagenda kose tugomba kumukorera n'indirimbo ikanasohoka rege indirimbo nangahe siko itagera no kuri miliyoni tugomba kumukorera n'indirimbo igasohoka ikajya hanze akadutamo neza akadusubiza inyuma mu bihe byashize hari n'abari banyandikira ariko ndaza guhuza nabo anyway tuvuye eswaki hari ikibazo mufite mushaka kubaza Pasi koze kumbwira harabafite amatsiko ari kintu mufite cyo kubaza mbere yuko ngaruka mu cyiciro cya kabiri hari umuntu ufite ikibazo ashaka kubaza Pasi ntaza kwiharira ijambo njyewe ntacyo expose yari yuzuye byose byari birimo kereka ari ukumushimuza kandi yanyiyamye usibye kandi ko nanjye ntabikunda ntabwo nagushimuza Pasi kereka ntitugaruka kuri oya uribuka umutware bampo akwambura ubutore icyo Godfather yigeze kikubaza ntabwo icyo cyo ntabwo naki ujya kukivugaho oya okay ahubwo ntekereza ko wenda ntabwo yamwambuye umutwe yamwambuye ubutore ubu yambuye ya tureke kukivugaho kubera ko harimo ibintu bibiri bikomeye byombi sibyo kandi bikomeye cyane atari ngombwa kuvugaho ahubwo muzamugane turi kuvuga ubu uretse gato indirimbo yavugaga yigishaga yatangaga ubuhamya ahubwo muzamvuganire bansubize ubutore ko ndi intore babugusa ubuze gute wari wambaye amakoma ntabwo watayeho umura nawe bihuriye ni komashi umva uba ukwambaye nawe ntabwo yari afite ububasha bwo kubutanga ntacyo mvuze niwo bifite uracyabufite ahubwo indirimbo ibyatsi igeze he irahari iri hanze nyine n'ubundi yarakomeje iba hanze yararebwe cyane abantu barayirebye barayipureyinze nuko nyine abantu baranayikunda kubera ko juste icyo abantu bexpectingagamo si icyo basanzemo kuko ni indirimbo irimo inyigisho ariko wari wagobetsemo kari akantu k'ibyatsi ugacamo imigemo ibiri umugemo wa mbere uri kumwe na i warayicuruzaga cyane biterwa rega n'icyo abantu bumva nyiri ukugira ibyo byatsi nyine niwe wumva ibyo byatsi kubera ko nkanjye sinakumva navanyeho iyo tsi so ntabwo rero iyo tsi ntabwo nayivanaho njyewe biterwa n'uko reka nkubwire ubuhanzi ni biriya byonyine kugira iyo imagination yo kuvuga ngo ndavuga ibyatsi urumva nacyo ni nayo ni creativity nayo ni art nacyo ni uguhanga sinzi impamvu nawe yari umuhanzi ariko akaba atarabashije kubyumva twamuvuga tumwihanganire tumubabarire tumwihanganishe yego hanyuma se kuri Ricky byararangiye ntabwo umwana agomba kuzamwiyandikaho we ntazamujyana muri buriya bwatsi bwo hakurya kwa Harris na Trump reka rero nkubwire ikintu kimwe Oswaki njye ndi umubyeyi w'umumama sibyo ubu mwana umuntu ushobotse umunsi azerekana ko atari toxic
niba ari umuntu ushobora kuba narahaye amahirwe yo kuvugana n'umwana akagenda akamushyiramo amagambo mabi agatangira kumubwira ati urumva umwana yakuriye kwa mama kwa nyogokuru twese ubwo ni kwa nyirakuru kwa mama wanjye yakuze yita nyogokuru mama still ni pe yakuze anyita Pasi mu buzima bwe ndi Pasi no kugeza isandi Pasi njye nanicara nkamubaza ntako sundi kuki utari unampamagara na mama ukabona afite nk'isoni ahari zo kubivuga kuko yakuze azi ko nyine mama we ni mama nyine bitewe n'uko urabizi abana bose bakuriye kwa ba nyirakuru bita ba nyirakuru mama sibyo so niba ari umuntu wahaye amahirwe yo kubonana n'umwana umwana agataha akubwira ngo yambwiye ngo uriya si nyoko ntukajye umwita nyoko uri kubona Eda yari gukoresha ijambo nyoko ubwira n'umwana numva utari n'umubyeyi unanashobotse kuko wabwira umwana ati uriya ni tate wawe ugire gute ariko ntabwo wakavuze ngo uriya si nyoko ntukamwite nyoko uri kumva ntabwo njye ibyo bintu ntabwo nshobora kubitorera uriya ni mama yaramureze yamugurira pampa niwe wabaye se yamwishyurira minerivari kugeza isaha bikorwa na mama hanyuma wowe urinde mugabo ngo nuko twabyaranye ushobora kuza uha umwana umuntu werekanye ko ari responsable niba ari umuntu ushobora kwishyura umwana ishuri igihembwe kimwe icya kabiri umwana bakamusora bakamuhamagara kuri lisite y'abantu batishyuye bitarigeze bibaho mu maboko ya mama afite responsabilite zingana gute abo babyeyi bandi n'abo bana bafite bazabamuhe njye sinzamubuza kubonana n'umwana we sinzamubuza guhura n'umwana we ariko ikintu cyo kumuha responsabilite 100% umunsi yerekanye ko ari responsable icyo gihe naba ndi safe ko umwana amushyize mu maboko mazima ntago umwana iwe ntago umubyeyi uri toxic n'ababyeyi benshi bari toxic Pasi karame bivunika ma urumva bajya bavuga ngo umuganga hajyigangi iyo umuntu afite ikibazo akenshi ntabwo ari ukikemurira agikemurirwa n'abandi yego reka rero nkomerezeho hanyuma n'abandi baze kugira icyo bavuga niba basakimanyemereye niba yari yashoje oke reka nkomeze komeza nta kibazo rero my friend biryo habisangiwe rero abahanzi bamwe na bamwe ubabona mu mafime ukagira ngo nibitangaza ariko ari imisega yigendera umbabarire kuba nkoresheje iryo jambo urikoresha reka nze ngicyo mvuga ntabwo umuntu yamara imyaka umuntu yamara imyaka icumi irenga akwingingira yuko umwana ahetse ari uwawe ngo bite utwatsi uri umuntu iconic public figure n'imisega bivuga be rwose ndabivuze niyo twanahura nta nubwo ntabwo yankanga urumva ari mushiki wanjye sinzi uko byagenda so urumva rero buriya ahangaha tujye tubwizanya ukuri uwo gushimwa tumushime n'uwo kunenga tumunenge twemye tunamubwire tuti n'abandi barebe agendane iyo porobure agendane icyo gisebo ndetse naba n'umugabo asabe n'imbabazi nk'umuntu w'icyamamare n'ubundi bibe u Rwanda rwose rubireba.